I love you. You can do that. I can do it. You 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 can mfite amazu menshi mfite amafaranga ikintu mburane nk'umuntu wo kuzakumbera sekereteri w'imitungo zanje wankundira ko kukambera umubaruzi w'ibyanje n'impamo urenda kurebaga nkumva nguye ku mutima nta n'undi mukobwa napfa kubona ngo akunkuremo nakubonye byarira ejo bundi tuvuye mu misa ya kabiri umva byarangiye aho kunja mukiriza ahubwo ndisohokera ni kangangeze wanje mu rugo kanari ngiye mu misa kubera ku ako muze ufite imyaka ingahe eh ufite imyaka ingahe oh ba fite 21 izuko turi hano ariko wenda kuziranga muntu ndi muri 82 gutyo I could have not to repeat them. Mirongo in Anininga. Mirongo in Anininga, whom ye? Nivy shady in Anininga. Urikuza quipera Umukogunga and Jamie shook it. Ye Utambona would say Muko Naja, Nakubitaga. Nagunaga for keep guarding. He, oh, to whom Mura was ambon. Dimundaga sorrow wound. Tambonuk. Hazamuka and Zamuka, Tambika, Tambika, Churam and Churam. Eh, tell it. Nimam waving the cookie, Nibiope, the cobga cheese. Eho, Mazigo quit. Rest a muse, rest English. Commezon heard me Toman of Agarisa. Eh? Commezon heard me Toman of Agarisa. How long get you no braco granny no gobby? Eh, bon, you not me on in day, Jay, irrigitra moon ariko aho badahomba harabura iki se ngiyo ndogo buyigure kubgara bo nayo nazana yigura kuko mfite amafaranga n'agafaranga ako muze ako nkeneye umwana mwiza wo kuza nyere nkubaze sebye ko ibisazi buryo hari giye bigusarisha bikakugusha habi ubundi uburi kumva nje nawe biri ku matchinga nje nawe biri ku matchinga turi guhuza gute nyere turi guhuza gutya gutya ah naka gatuza ajyane no mitaha kure nje ndi guhuza nawe igo eh ni mpamo ndi mpfubye nkabo umupfagabo nyere turebe hama hamwe nkuzenguruke ndebe kufite n'ikigongo gikomeye hoye nyine hama hamwe se kuri gutitira yego ye kuri gutengurwa uri gutenguzwa n'iki arega ni zabukuru ariko ndi umusore eh ndi umusore Ujya kunyumva neza iri jambo rishye mu matwi yawe ukuruguture neza wumve neza nditegereje nagombe ceceka ntago wavuze nkakwihorera ntago nyine wandogoswe wundukaho nkakwihorera eh nari ndi kuri eh wewe tetwa utongera no kundukaho umbwira ubusa urikumva neza ukagucurita urutwe muri we siwe wowe wanje gera mbesire nyangara gata naka gatuza ajyana ino mitaha kure wewe kasikundonda Uri kuza nyine umenyera ngiyewe ngiye cyamamare kizwa hano muri no karitse ngiye baranzino baranzino ntago njye neretwa n'imisega n'amabyi n'impeba nyoko nyangara gata musatsi winuma ntuzonje no kunshingaho kigisaza hakubwo koko ubumisha ngeze mu myaka yo guteretwa iri yambwa y'igisaza nange imisega bwacye nkahura nayo kira ahubwo karagasanze none nashizemo n'icupa naga Hey! Ngiriwe? Yambi. Let's move the teacher is a chisel. Dorocha, just let's move the teacher is a chisel.
bikoresho ibintu byibanga nk'ibyo ngibyo tubikorera imbere. Nisa nari umuntu uri kutureba. Arawa. Tushite kwenyine. Nibi kutabigira amagambo. Uri ikintu ngiye nanga mu buzima, sibyo? Nanga umuntu uzagenda avuga ngo nabonye kana akagira gutya na kana. Ako shiri. Ubwo se nimba uri proud yanjye kandi ubona nyine tunabera. Ako turanaberanye, sibyo? Munini mutoye. Ubwo banza ubwira kaka. Cyagiye watashye ryari? Watashye ryari? Uzi ko ngiye imvura yaguye, nageze mu rwafi mu gitondo. Njuraga nakurakara ibyo byose uri kumbwira sindabyumva. Kuki uwanze kuma bizu hano se ninde muntu uri kutureba ushaka bizu ziwerere nange nzanga ibintu byose nago tuzanya no gusohokana kana ninge ugwa bizu ngayimo ndo urayimara mu nzu murukuje umvase muze mugaruka ya kanze mu nzu nifite abashitsi eh ndo hari abantu bajye kuza kunsura wava mu gwo muryango bitabashitse bashaka kuza kunsura cyo nako birenze kanze nzinze eh kafata kanu gate none nimba vya fite abashitse bakwicara hanga tukatuganira nubundi nako birenze uri hano agihaza ibisi agihaza ibisaza urumva bakacuranga buranje bigiye kuza none uzuko nubura vya fundi gisoro kwaza gira gutya tugahurira handi oya twanahurira da na bintu birenze ambuke ariko nibagira kandi nabagira kandi kwingenze umva reka nkuzanire cyo kunywa nkuzanire kumwe ko nakwakiriye urakoze cyane uje hano gute warupambara wa kiboyo mako ya nikukubaza uru ruburuje mugura nindukuzanye hano kwa kimeza nk'iki shishimuze wajya ngo bararwe style rumeze nk'indobo ziba rindagisha ginyo bibi ubwoje guhakirizwa hano reka ngukure nagakundo umuhungu wawe murashaka ziba mubwije ukuri ko wo nta n'uguri kuri revo y'umwana wanje urumva umwana wanje yariza yaraminuje azaza n'umuzungu dore gandene yige havadi sogondere mageragere kaminuza yigira kwa kabuga urumva ari guteganya na masters wawe mwahurira hehe si wakiboyo mawe dore mbabari ngorarure kumwibwanuza ho ayiwe hano ntabwo uraharonkera mubwije ukuri wayobye amayira tujye wabaye n'umuntu wakwiteza turavuze ngo ntabwo ndeshe nawe cha nubwo warira n'amaraso ese buryo bahano uri papa we singaho ndi se nimuvugana hege imyaka tabure mama ayiga data we muse baba ndagi hano rwose ndagi ugiye he guma hano icyo waje kwashaka urakibona nese ubu ndakibona ufite iryo ari aye ariko fiel bakugira ngo fiel cyangwa hari fiel abuka Nibiki agafunzo kaso dakari he eh uhisemo kicara hano ni ho heza ngo washimye hano ari hano abaga hegutse ido harabangutse kumuntu ufite umuntu mwiza bakafata testo kumuntu mwe munini none no agafunguzo ko gufungura soda crevier rebera muntu ari impande y'ihembe munsi ikarabi shere se wate rekanze inyota ni kwicira tonesha tonde ngura kaminga minze rero ngo ndashe uje mu yuburaya hano akaje muri bihombura akaje muri byaboze karindagira ubwo buzuti bwawe nta muntu ubukeneye hano mubabare ukoze iki
uyifate ngo ntabwo ndesha nawe turareshe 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 bicho mugecho turanareshe turanareshe turareshe turareshe bintu biraza gusobanuka ziba ziba zubije kukunyupa sha ibitutsi wanutse ntabwo wanavuga tuyu muntu w'umusaza Ngurebangurebukungana sha ukazira nanzenguruka guca sha ukambirinduka nkabona uragarutse miritse nakubyageza urumva wakirima rimawe Aston umuje mu rubaha abantu ubuzimungana nawe kana nawe ukarindaje ubumana ngana nawe ndagutegetse ngo akakanya vuga ngo sheri nita sheri nita puchuri nita ho sheri hari kuburakaze na nkanga sheri nicyo cyonyi sheri nu ndakuboha ndakuboha karama sheri uramamagaye eh inama ndayikere wewe inama eh Aston Uba bari biki? Sheri! Sheri! Uri sheri! Uri sheri! Sheri! Ewe, nyeri winama. Kandi ni koperative ngo abantu. Rero, imu. Ewe, gira hirya twicara. Mwakire sha. No, no, yowe. Ukaganiza. Irahombye. Ukaganiza sha, kaganiza ko kana. Yewe we iwanyu mumeze mute muraho umva urufunguzo byanjye ndubuze mupfundurize n'iryinyo napfunduye sikoko yewe uretse kuja muhana ikaze muzema nawe ngewe yewe turamuhana ikaze umwana umuganize Swarifatasi. Nimbura umugabo nk'urugo yimuke yimuhe yimuke akojwa mu gicaruri no kumuganiza umutere imitoma dore dore mugira uti nzagusasira amahongo seguza imisumari nkorosa inyo inkonzo cha ntabwo uzi gutereta mwa aho uzava niho nzagwa igiye kugira aho uzagwa niho nzagwa aho ahazagwa niho uzava nzakugura igituro mbere y'uko upfa utwo tuntu mbese uje ukamutaka uje ukuntu abana ashaka kunaga imitoma dore nzaguha nyoko nuko ukatwubaka mufate si mufate nagurutse se mbese twivuganire muzehe mwibore aragira amashengo agira amashengo ugomba kwitonda imbere y'umubyeyi yarinaga nk'iryo mukenga nyine nirimbe yego ako se bivye byagenze bite none uko atarakoroza nzwitwara mbare kabiri gatatu utaki imbere mu rugo urukumba ngwerekeza gahunda zera kanwe kangwerekeza ese nukasanzwe uyu musaza oya siko asanzwe kangwerekeza ngaho rengi yimbuka wagiye cyangwa wagiye ndije musenge wachi nyugutiwe kuno rukugenda rumeze nk'urumuga nturumeze nk'urubutibuti nta wagiye urareba imbaraga ufite nibi ufite ubu muri wakwinjiramo urakoko ntaso akusoni z'iki wowe ubwo wowe batwaye urumbwiye uramuntu mwahuriye
uramukobwa se ubukuri twabonye kuri Instagram inye Instagram mugaramye twabonye kuri Instagram nako nani byo zitwarahuye nako eh twabonye yaraje muri urugo gute umwe urana umuntu uzanye muri urugo nase vie uramukobwa nabo araje kusura hari cyabaye umwana ibintu byo kwirangira kwawe uzarongora sinzi urugo uzahura narwo kintu kimeze kuriya kidafite umuco kimeze nk'ikiro uramubonye cyakanye tumusanga mutwumenye ko adafite umuco yari yashiri soni imbere yawe sinkubyumve hi aracagushuka nawe ukagendera mu mazi mu kidendezi utuye n'umuntu z'ibintu yankoze oya ta ntabyonze aho tuzahurira hose ndabi gukoze sanga tuzahita ndabi gukoze aha twahuriye mu nzira eh Nimbuye nahijya kwa biri kimase. Ubwo ndazamuka nange gucira hirya nje kuri amajeri. Mba nkibonye kiri kugenda nyine nkibata kuriye. None sibyo bitwaye iki n'ubwo ari kwa rancha mu mubiri. Umvice kiri marima. Umva iki? Ibisha ibishwagara birazamutse. Kabutinda kabutindi bitangiye kweguka. Numba nacegeye. Ndakibwira nti cyaho wambabarira ntindi mpfubyi. Eh umugore wanje yaragwengeye. Nta n'umwana n'umwe mfite n'uwo nari mfite umuhungu wanjye namuhambye ejo bundi mbese nyine ndamwibwiye ubwo kujya yumva nyine ko aje hano ko yazi wanje nta nkomyi nta muntu wamusagarariye wanyishe ariko nyine ne wanyishe mbese wakirogorya nyine ndi kuvugira na akigeza aha none nagutuma nk'inyanya ukaza kugarukwa n'ubwo wadusangana hawe ndari ubwo rancho ni cy'umuhoye nyine ubwo yakukatiye cyane cy'umuhoye kandi akamubwiye vie nawe usigaye urindaye Ndaya siki ndaya ni wowe none sawo ugendegezo kabutire none waruzanye iki kigomba gukora iki kuyaje kamwe na urindaye oya twatuje gupanga imishinga y'ubukwe none nanyere nitangira mu nzira ngo dupange imishinga none sawo yamenye ubona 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 cyane iyo zabyo byo bona bona se n'ibyo byagora kabutindizaho cha cha kiza ariko mu mutwe gwacu ni nk'amazi arakwanze none uraje uraje amutumira mwirukanye umba kigaruka duyigana nande waza tuzahura tuzahigana nawe kintu nagusa nk'umwana wanjye mbabari nje nyuma kura ya mazi nese hari defo wamubonyeho hari defo wamubonyeho defo ya hanyanze aranyine arangiza barangiza rero kamene bakazana ibiryo kamena bakazana ibyo kunywa kamena uzi ko bira bintu wari umuhaye ngo nuko bakwa nabiro hani kuse wagiye mu bikecuru usundi mungana hari epfo nari mpfakazi bitatu wagiye ukafata mu kiga ibyo bisaza gusa ubundi umuntu tumubonetse mubona twebwe tuzubaka ingo zacuwe mu gihe mwebwe dufata ubona umukobwa mwiza twatangira kumuvugisha mukaza musoramo irohombe ashira kuziko sako kaseradi n'umuntu yitamirira arako waguze se cyangwa niwe wasuye mbo bihwane kimwe kuri kimwe se tu cyangwa mwamuzabane da oya ariko ntabwo nshaka Let's go ahead.